Gikongoro, Irwejuru na Ruhinza, mu bikombe byose by'u Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari. Nk'urubyiruko twese twiyumvire, abakecuru n'abasaza, yewe Nyiramubande we, Nyiramubande we. Duherukana Agatsimbanyi yitegura uburyo azihimura kubo yita abanzi be bikababera isomo. Yaba yarabahemukiye ate? Kurikira umukino. Ibikombe byose by'u Rwanda. Gatsimba, yashoka ko ndeba uri kwityaza bidasanzwe, ni ukugira ngo bigende bite? Ni ukugira ngo ityare. Ngo iki? None. Ni ukuri kw'Imana, ngewe iyo mbonye utyaza ikintu nk'iki umutima urankuka. Gukuka? Neza neza, nkibuka ibintu wakoze utema ihene y'abandi, nkagira ngo nibyo ugiye kongera gukora. Mbisa ntityarize ma. Erega humura, nta maraso nenda kuvusha. Abanzi se bagize ngo uwabahima yabura icyo abahimisha? Ngo? Njye navuze ko nzashyirwa ari uko nihimuye ku myaka yanjye yangijwe, bakagerekaho no gutera amabuye hejuru y'inzu, bakamena n'ikirahure cy'icyumba ndyamamo. Hey, Ako ntabwo Gatsimba, nabwirama. Ubwo uba ushatse kuvuga iki? Oya, naba ndi ikigwari rwose. Aha nyamara wa mugabo ushatse wakwitonda. Mwitonde. Kuko rwose ndabona urupfu ruri kukugira amajanja. Ngo iki? Ehe, udaseka se? Yewe, abagore bagira ngo baremanywe ubwoba bwose, abantu bose banyanga. Urumva ubuzima bwawe mufite gutya Ngo ugeze mu ute? biganza byanjye. Ariko yewe, ntiwiyemera. Ufite umugabo w'inkwakuzi. Niko se, ugira ngo urabufite mu biganza byawe? None. Wowe uri Imana yabaremye ku buryo wakumva ko ufite ubuzima bwawe? Umva kandi, ariko umva kandi, nturebe iriya tiyo? Ndayibona. Iriya ijyana amazi mu nkambi ica mu myumbati yanjye. Ndayitema Ngo urayitema? None. Ariko rwose Gatsimbanyi, wajya ureka gutekereza Oya, ibintu nk'ibyo. icyemezo nagifata. Oya, ni ukuri rwose, ndebe mbabarira. ko bitazicwa n'umwuma. Oya, rwose. Byabuze amazi. Mbabarira, Sha, Gatsimba, nanjye nzabategera ku iriba ryacu. Oya rwose, mbabarira, ntuzabikore. Ariko se Minyo, mbwira sha, kandi umbwize ukuri. Burya cyagiye mama wawe yaraturogoye, ugenda utanambwiye neza. Yihorere sha. Ahita anagutuma. Niko uzajya hanze ryari? Vuba aha rwose. Ahubwo se wabonye viza? Ab'ijuru rwose, ntabwo erega binsaba viza. Wapi rwose. Ewe koko Minyo, ibintu uvuga urabizi neza? Erega biterwa n'uwo ari we. Ibyo bintu bitagusaba viza se, n'ukuntu numva ngo kujya i Burayi birakomera? Eh? Tegereza aho uzabibona pe. Ubwo we ninde wabikubwiye Minyo? Mubiziranyeho n'iwanyu se sha? Cyagiye nasigaranye na mama wawe rero, turaganira, nkumva nenda kubimubazaho, ariko sha bikanyanga mu nda. Ngo iki? Uramenye utazarinkorera biju, ntabyo nababwiye, ni ibanga rikomeye. Niyo mpamvu erega ubona iby'amasomo ntakibyitaho cyane. Cye, iri banga ryiza se ababyeyi batazi Minyo, ko unteye ubwoba? Kuri kose erega si kwiza. Koko se urumva ari amahire? Sha Biju, ni ukuri umuntu nyine urimo kubipanga ni umuntu nizeye kandi utantenguha, kandi ntiyambeshya. Sha Minyo, uri inshuti yanjye kuva kera pe. Niyo mpamvu mba Magara. nabikubwiye. Eh? Uri inshuti yanjye magara pe. Ngaho sha mbwira, uwo muntu ninde? Ariko abirugira amatsiko. Shambegi, noneho mama Yusufu araducanze kweri. Nari nzi ko araduha ya mari yaduhaye ngo tugeze mu nkambi, none ndabona atari yaduhaye. Sha, ahubwo urabura kwibaza ukuntu bya bindi ari byo byari byoroshye, Si uko? akaba yaraduhaye menshi, none ibi biremeye Akaba aduhaye akaba make. aduhaye make. Njye bya bindi numvaga binapfunyitse, nkumva ari nk'ibyatsi birimo. Imari se yo noneho ni nyabaki? Hawa. Njye ndumva twafungura tukareba ibyo ari byo, tukabona kubijyanira wa mucuruzi yatweretse. Ngaho reka twicare hano turebe. Wa mugani gutwara ibintu umuntu atazi, Ko mbona bisa nk'amazi mbege by'abakire we. Akagomba kutwishyura se? Njye ibi bintu byanyobeye, ndumva twasomaho tukumva. Urananiwe? Yewe, nari naniwe mbaba. Gusa ariko uyu mugabo yadutoranyirije inkwi nziza. Nibyo. Ubonye ukuntu ndumanyaguye rukavamo imyase myiza. Erega uriya mugabo witwa Tonto Kiduhe, uriya nyine ujya uzana inkwi hano mu nkambi, mbona ari umuntu mwiza da. Erega bose wa mugani si babi. Nibyo rwose. Ariko nanone mbaba, hari icyo ntekereza. Uyu mugabo waguhaye inkwi gutya kandi azipakurira ku biro bya HCR, ubu aragucaho ikira? Nyine yambwiye ngo yabenuye ikamyo arangije azisangamo, mu rwego rwo kunshimisha kugira ngo nzamudodere ingofero nziza, arazinzanira. Mbese none mbaba, Karameri. Ubu ibyo wavugaga kuva wa mugabo twamuha isomo tukamwangiriza imyaka, yashaka gutera hejuru tugatera amabuye hejuru ku nzu ye. Muyo. Iki gikorwa urabona kitaratumye acogora, yarakosotse. Ariko muyomba, iyo umuntu umukomerekeje kandi niyo wamukanga ukabona aracecetse, Nubwo nibwo bugabo. Reka da, buriya ngo aba ameze nk'ikirunga cyenda kuruka isaha n'isaha. Ahubwo muyo, njye mbona inzira nziza ari uko mwasabana imbabazi. Ugize ngo iki mbaba? Imbabazi muyo. Ndisonga nsaba imbabazi iriya mbwa? Sha, ntazo musabye, niyongera nawe nanjye nzongera. None se tonto, kuki nsanze ukiryamiye kandi wari wambwiye ko nsanga wabyutse tugapanga iyo gahunda yo kuzanyijyanira mu mahanga? Shamenyo, uyu munsi naryamye ntinze, niyo mpamvu natinze kubyuka. Naho ubundi se wari ugiye kwabakuza mu cyumba, noneho bari gutuma ndakara pe. Oya, ni ukuri. Cya gihe warababaye nanjye birambabaza, ni ukuri tonto. Ndavuga ngo wabona wanze kuzanjyana. Oya, ntabwo nakwanga, ndagukunda. Yawe. Ahubwo tubirimo muzadufasha kujyana, yambwiye ko rwose ikigo twe turimo kwirangaraho. Ese yewe tonto, ndumva nishimye cyane maze. None se minyo, Karame. Kushize nagukoze ku ibere nkabona urimo kwiriza bigatuma dushwana nkabisubika, uyu munsi hari ikibazo? Oya ko tonto nawe. Abantu we, njya kumva mama. Rwose soko z'amashyi akoze ishyano. Biki? Dore yagize atya akura ishoka mu rugo, nanjye mugira kuza kukureba ngo dutabare, none reba ibintu yakoze koko. Ubu iki gihombo papa ateje kuri uyu musozi rwose turagikizwa n'iki koko? Aha nyine ngo yashakaga guhima abantu batuye muri iyi nkambi ya Rwejuru, kuko ariho amazi azamuka ajya. Ariko koko umubyeyi nk'uyu nguyu uhombye igihugu koko twamukorera iki? Si ibyo se mwana we? Uzi ko iyi tiyo y'amazi ariyo yasaranganyaga amazi ya Rwejuru na Ruhiza? Tekereza rero, ubu n'amazi turayabuze natwe. Turayabuze nyine, umuntu udatekereza ko natwe byari bidufitiye inyungu mwana we. Ariko mama, uzi ko ibi byose ari aya mazi, ari n'aya matiyo yamenetse, uzi ko ari twe tuzabyishyura nibabimenye? Tuzabyishyura iki se nyine ko aricyo ndi kukubwira? Reka twemere bazadushyire mu munyururu nyine. Tuzayakurayo nyine, tuzagenda dukore iyi mirimo yo mu kasho nyine. Mana yanjye, Gatsimbanyi none ibyo yakoze bizagira ingaruka kuri benshi. Ese yaba yagannyeho amaze guturitsa itiyo yari ifitiye abaturage bose akamaro? Naho ubutaha. Mu bikombe byose by'u Rwanda, hano mu karere k'ibiyaga bigari.